gukomanga ugahita winjira mu nzu z'abantu batagoye kare ahubwo urinda uza mu nzu z'abantu badahari ese burya ni Monika ese ko tugendera utatumenyesheje ma nkumenyeshe we nande ahubwo mbiri cyakuzanya kuko sinkuzi mu bantu baba tumeze kimwe pe nanjye sinkuzi mu baba hano hanyuma se tugufashe iki mfashe iki we nande nako mbwira aho sherari mbere ya byose sheri wanjye se kira Beni jya kuri boutique ngiye rwose ndumva nameze neza ubaye igeze mukoma ndumva ndwaye mu nda nyije bite ese kurwara mu nda si bisanzwe byarangiye kwa Nadine oya rwose ngiye kugasantira Stefan ibyawe bimaze kundenga cyakora ubu ngubu ngiye kujya mu mudugudu n'ibinanira nanjye ku kagari oya urakabije nta kintu witaho cyo kucyurugo uyu ni Liliane ngiye kubereka abakinnyi bose b'ikinamico Museke Way. Indi video muraza kuyibona muri description ijyanyiranye n'abakinnyi b'urunana nizere ko mwagiye mubabona. Uyu ni Manyobwa. Rero ngiye mukurikire iyi video ku musozo w'iyi video ndaje kubashira agace gatoya kereka Manyobwa arimo arakina scene. So rero mbahaye ikaze niba rugwamegeze kuri channel kanda subscribe fungura inzogera kugira atazagira video nimwe igucika iturutse hano. So ngwaye ikaze rero reka mbereke amafoto amwe namwe y'abakinnyi b'urunana abo utarabona uzi cyangwa si abo utarabonamo ubyandike muri comment kugira ngo nzagerageze kubashakira n'abandi bakurikira. Bahaye ikaze rero.
abana mu ndamutse mu ishaka byose dani Okay, none ubu ngubu rero turi kumwe reka tubanze turi kumwe nagira amarizwa na Stefano bagiye gutandukanya mu Rwanda. Stefano agiye mu Rwanda noneho hari uburyo ndabifatanya icyo batari kumvikana noneho sasa reka tubigenze wenda uragiye ariko nyirabari wabaye ubwo uragiye utampaye amafaranga gusa kuko ntabwo igihe cyo gutangira cy'amashuri cy'abana kigeze buri gihe uravuga ngo nta mafaranga ufite gusa uragiye ntabwo ugiye mu kazi ariko abagore b'inyamerika ariko niba kugira wavuze ko wigiriye kwa Nadine ibyo bimaze kundenga cyakora ubu ngubu ngiye kujya mu mudugudu n'ibinanirana njya ku kagari oya urakabije abagore nta kintu witaho cyo kugira